Ibigo by'imari bizwi nk'umurenge Sacco bigera kuri 413 mu Rwanda ntibiratangira gukoresha ikoranabuhanga ahubwo zikoresha amafishi n'udutabo. Nyamara Minisiteri y'imari n'igenamigambi ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ikoranabuhanga RISA akenshi bagiye basobanura ko bashaka guhindura Sacco zose zigakoresha ikoranabuhanga nubwo kugeza ubu nta kigaragara ko kirakorwa. Nyamara abanyamuryango bizi Sacco baracyahura n'imbogamizi zo kuba nta koranabuhanga rikoreshwa. Ibi ngo bituma babona serivisi igice kuko iyo bashatse kubikuza baraho batafunguriye konti bitemera. Bakaba bifuza ko Sacco zashyirwamo ikoranabuhanga ku buryo aho baherereye hose bajya babikuza bakanabitsa ndetse bakanaka inguzanyo bitabasabye gukora urugendo rurerure. Ariko icyayine cyaba cyiza nuko aho wagera hariho hose ushobora kuba wabikuza amafaranga bakayaguha bagashyiramo iryo koranabuhanga bitabangamiye umuturage ahageze hose akisanga. Nari ndi Gisenyi mfite konte yanjye yabaga hano Kicukiro ngiye kubikuza bambwira ko bidashoboka rero ari ukujya wafungurije konti byarangoye biba ngombwa ko mpamagara umuntu anyoherereza amafaranga. Abanyamuryango ba Sacco twasabaga ko bashyiraho ikoranabuhanga ry'ibyuma ku buryo bashyiraho amakarita aho umuntu ageze akaba yabasha gukoresha iyo karita twasha kubona amafaranga mu buryo bworoshye cyangwa se kubitsa mu buryo bworoshye. Kubera ko biratugora nk'iyo uvuye mu mujyi ukajya nko mu ntara. Radio na TV 10 twashatse kumenya aho igikorwa cyo gukoresha ikoranabuhanga muri Sacco kigeze maze tubaza mu kigo gishinzwe amakoperative umuyobozi wacyo aduha ubutumwa bugufi bugira buti: uraho neza, iki gikorwa kiyobowe na Minecofine, mwababaza, murakoze. Nyuma yo kutubwira ko Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ari irimo gutunganya iki gikorwa, icyumweru kirashize dusaba amakuru bakatwizeza kuyaduha nubwo ntayo baduhaye kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru. Abazobereye mu by'ubukungu basanga ikoranabuhanga rikoreshejwe byagabanya umutungo w'umurenge sakunyerezwa ndetse ngo bikanafasha abagera kuri 3,000,000 bakoresha ibi bigo by'imari kubikoresha nta mpungenge bafite z'amafaranga yabo. Birasobanurwa n'impuguke mu bukungu akaba n'umuyobozi w'ishyirahamwe ry'ibigo by'imari biciriritse bikorera mu Rwanda Miri kurangaye Mabre. Wa mufite wena akazi cyangwa ubucuruzi butuma azenguruka hirya no hino mu gihugu ntabwo byari byagera ku rwego abasha kugera ku mafaranga afite muri Sacco. Iyo mu Bugarama tuvuge ngo nagera Nyagatare yayabona, ariko nk'uko nabivugaga hari gahunda yo gushyiramo ikoranabuhanga mu nk'abantu babikurikirana hafi cyo mbona nuko birimo bigenda bigana mu cyerekezo kizima tinda wenda kugeranyije n'ibihe byari byatanzwe birumvikana. Kuba Sacco zidakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga kugeza ubu ngo biterwa nuko Sacco zishinzwe n'ibigo bibiri birimo Banki Nkuru y'Igihugu ndetse n'ikigo gishinzwe amakoperative ku buryo ngo habuze ufate ikibazo nk'iki. Teddy Kaberuka, impuguke mu bukungu. Habamo Banki Nkuru y'Igihugu na RCA, ubwo rero kumva ari bibiri birashoboka ko hari aho bigera bikabura ubifata mu ntoki. Inama natanga ni uko nimba ari Banki Nkuru y'Igihugu ibifate no ntibishyire mu bikorwa ku buryo gushyira ikoranabuhanga ntabwo ari ibintu bigoye cyane kuko interineti irahari hafi mu gihugu cyose, kompiyuta ntikiri ikibazo. Urumva rero simva n'impamvu n'imwe ibi bintu byatinda pe. Muri 2018 ikigo cy'amakoperative cyari cyatangaje ko miliyari zikabakaba ebyiri zanyerejwe bitewe n'abayarira mu mpapuro mu gihe ayari amaze kugaruzwa atageraga no kuri 20%. Kugeza ubu Sacco eshatu mu gihugu nizo zirimo gukorerwamo igerageza ry'ikoranabuhanga nka Sacco ya Gisenyi, Rutunga na Kanombe, nyamara nazo zigaragaza ibihombo ziterwa no kuba ikoranabuhanga ridakorwa neza.